ndagusuje kwifuriza ibihe byiza ndetse mboneho akanya ko kwifuriza ikaze wowe uhisemo kubana natwe. Nkwibutse ko iyi ari Kigali News ukomeje gukurikira, akaba ari ryo shakiro ryonyine ry'amakuru yizewe mu Rwanda. Niba utarakora subscribe uracika ngo cyane, reba munsi y'ikiganiro ahanditse jambo sabone cyangwa subscribe ukandeho n'akazugira akazu gakandeho kugira ngo wemeze ko iteka ryose uzahorana natwe, ko ndetse uzahora uri nimero ya mbere mu kubona ibiganiro byiza tutabona gutegura no kugezaho umunsi ku munsi. I Kigali mu Rwanda habereye amahano humvikanye inkuru y'Incamugongo, inkuru yababaje benshi, abayumvise bose bakaba bababajwe n'iyi nkuru. Wakwibaza ko mbese byagenze gute? Umugabo wakoraga akazi k'ubuganga gakondo yaje guhura n'ikibazo gikomeye ubwo umwe mu barwayi yavuraga yaje kumugwa mu maboko agapfira mu rugo, akaba ngo yarahamaze iminsi. Kugeza ubu hari kwibazwa ikintu uyu murwayi yaba yazize cyaba cyatumye atakaza ubuzima mu buryo bumeze gutya. Ibi ni ibikubiye muri inkuru twaguteguriye. Iyi ni Kigali News kuko nabikubwiye, gumana natwe ntujye kure, turashe tukuramburira iby'aya makuru nyuma y'akaruhuko gatoya tugiye gufata. Nongeye kuguha ikaze nk'ibisanzwe, iyi ni Kigali News ukomeje gukurikira. Iri ni ryo shakiro ryonyine ry'amakuru yizewe mu Rwanda. Waracikanwa cyane niba utarakora subscribe, ariko kugira ngo urekere gucikanwa wareba munsi iki kiganiro ahanditse jambo subscribe cyangwa sabone ugakandaho n'akazugira akazu kagakandaho kugira ngo wemeze ko iteka ryose uzahorana natwe, ko ndetse uzahora uri nimero ya mbere mu kubona ibiganiro byiza tudahima gutegura no kugezaho umunsi ku munsi. Inkuru mbi cyane y'Incamugongo yababaje imitima ya benshi yumvikanye i Kigali mu Rwanda, ni mu karere ka Kicukiro, ahari kuvugwa urupfu rw'amayobera rw'umukecuru witwa Mukankosi Teresa wapfiriye mu rugo rw'uwo bivugwa ko ngo yarasanzwe ari umuganga gakondo. Ku munsi w'ejo itariki ya 12 Nyakanga 2023 nibwo amakuru yamenyekanye ko mu rugo rw'umuturage bivugwa ko ari umuganga gakondo witwa Karangwa ruherereye mu mudugudu wa Murambi akagari ka Nyanza mu murenge wa Gatenga hapfiriye umuturage bikekwa ko yarahamaze iminsi ngo araje kwivuza uburwayi. Amakuru atangwa n'abaturage yavugaga ko uwo muturage bikekwa ko yarahamaze iminsi yaraje kwivuza. Abaturage babwiye umunyamakuru wa BTN TV dukesha iyi nkuru ko bakimara kumva inkuru y'urwo rupfu ngo bagize urujijo ko nyiri urwo rugo atigeze atabaza nk'umuntu wagize ibyago. Umwe yagize ati "Numvise ko ari umuntu waje afite isanduku ari gutanga amafaranga ngo bayitware. Turibaza niba uwo muntu yagize ibyago ariko tubura igisubizo mu mitima yacu. Gusa icyadutangaje nuko atigeze abwira abantu ngo bamutabare." Undi nawe yagize ati "Bavuga ko uyu muntu avura Kinyarwanda ngo ni umupfumu, twumvise ngo hapfuye umuntu. Nahise ntambika tugezeyo baratubwira ngo nta kibazo gihari, tugiye kubona tubonafashe umurambo ashyiraho n'abakarani bamuterurira. Bafata isanduku bayishyira mu modoka, ntago byatunejeje no kuba umuntu yagize ibyago ntatabaze abaturanyi ngo tumutabare kandi dusanzwe turi abaturanyi be." Umwe mu bahawe akazi ko guterura isanduku yiyemerera ko bari abagabo batatu bifashishijwe, umwe agahabwa amafaranga 5,000 gutyo gutyo. Yagize ati "Twakoze ibingibi nk'ikiraka. Umurambo wa nyakwigendera wari uri mu nzu tuwushyira mu isanduku dushyira mu modoka barawujyana. Bari abagabo batatu na shoferi baduhaye amafaranga 5,000. Icyakora uyu muturage avuga ko Karangwa yari yabanje kuvugana n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Nyanza Ruhumuriza Emmanuel akamuha uburenganzira bwo kujya gushyingura. Mu gihe ngo bari bagiye gushyingura nibwo baje kubuzwa bageze aho bashyingurira ngo basabwe ko umurambo wajyanwa ku bitaro bya Kacyiru kugira ngo ukorerwe isuzuma. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gatenga Mugisha Emmanuel yabwiye itangazamakuru ko amakuru y'urwo rupfu bayamenye. Yagize ati "Twayamenye kuko aya makuru twamenye amakuru ko hari umuturage wapfuye ariko agwa mu rugo rw'uwo muturage witwa Karangwa. Karangwa
yaje aje kumusura. Bivugwa ko yaje aje kumusura hanyuma bikavugwa ko ari nyina wabo. Ikibazo kiri mu nzego z'iperereza. Umurambo uri mu buhokero by'ibitaro bya polisi Kacyiru kugira ngo banze gukorerwe isuzuma mu gihe inzego zo zikiri gukora iperereza. Avuga ko bivugwa ko Karangwa yaba yarafite umuvuzi gakondo. Ati ibyo kuba ari umuvuzi gakondo byo ntabyo tuzi. Abaturage icyo bashingiraho bavuga ko ari umuvuzi gakondo ngo ni ukuba mu rugo rwe bakunze kuhabona urujya n'uruza rw'abantu bagana iwe bavuga yuko baje ngo kwivuza indwara zitandukanye. Bamwe mu baturage bari baturanye n'uyu mugabo bemeza yuko ibi bintu atari ibintu bikwiriye. Ni inkuru y'Incamugongo, ni amarorerwa adasanzwe kumva ko umuntu yagira ibyago aho kugira ngo atabaze abaturanyi akajya gushaka abantu ahemba amafaranga kugira ngo bajye kujugunya umurambo wa nyakwigendera cyangwa se bajye kushyingura ibyo aba baturage bafashe nk'aho ari ugushinyagurira umuntu wapfuye. Kuri bo basaba Leta ko ibi bintu yabikurikirana ndetse uyu mugabo akaryozwa iby'iki cyaha ngo kuko ku bwabo babona ari ibintu bidakwiriye ndetse ari ibintu bikwiriye guhabwa umurongo mu makuru ya vuba ngo kugira ngo uyu mugabo atazakomeza no kubigira akamenyero ejo akazongera akajya undi muntu ugwa mu maboko ye. Ibi bintu kandi byatumye abatari bakeya bavuga yuko ari ikintu kibabashe ndetse giteye ubwoba kuba umuntu yaba ikinya ku rwego umuntu apfiriwe akagomeza agaceceka. Nkwibutse ko aya makuru aje akurikirana n'andi makuru aherutse kumvikana mu karere ka Ruhango aho umugore yaje kugira ibyago agapfusha umurari acumbikiye. Gusa byo aho bitandukaniye n'ibi nuko uwo mugabo we ngo yari agiye kwivuza hanyuma yava kwivuza ngo akaza kunanirwa kugenda uyu mugore akaza kumufata nko kumutabara. Gusa ibi by'uyu mugabo we ngo akaba yaramumaranye iminsi ngo arwaye anabibona ko arwaye nkaho yakamushishikarije kujya kwivuza agahitamo inzira yo kumuganisha kumududira imiti ya Kinyarwanda ngo bikaba bikekwa ko ari nayo yahitanye ubuzima bwe. Uyu munyamabanga nshingwabikorwa yavuze yuko kugeza ubu hataramenyekana icyishe uyu mubyeyi gusa ngo ubwo iperereza rizaba rirangiye akaba azatangariza itangazamakuru ikizaba cyavuye mu iperereza ndetse n'uyu ubwo ibizamini byo kwa muganga bizaba byagaragaye hakazaba hazamenyekana ikintu cyaba cyaramwishe. Ubuyobozi kandi bwibutsa abaturage gukomeza gutangira amakuru ku gihe kugira ngo hakomeze gukumirwa ibyaha bitari byaba cyane yuko ngo ibintu nk'ibi biba bidakwiriye. Nkwibutse ko hashize igihe ubuyobozi butangaza ko mu midugudu yose itandukanye yo mu mujyi wa Kigali hashyizweho gahunda ko umuntu uraye mu gace adasanzwe atuyemo ari byiza ko abayobozi baba bazi umuntu waharaye ku rwego rwo kukaza ingamba z'umutekano ndetse no guhashya bene nk'ibi byaha. Uyu muturage witabye Imana yababaje abatari bakeya ariko kandi uyu wari umufite akaba atigeze agira ikintu na kimwe atangaza kugeza ubwo twakoraga iyi nkuru tukaba tuzakomeza gukurikirana iby'aya makuru maze uko hazagira igitangazwa tukazaba tuzakibamenyesha mu makuru yacu ataha. Ni kenshi tudahwema kugutegurira ndetse no kukugezaho ibiganiro byiza. Iki ni Kigali News ukomeje gukurikira niryo shakiro ryonyine ry'amakuru yizewe mu Rwanda. Waracikanwa cyane niba utarakora subscribe. Reba munsi y'iki kiganiro ahanditse ijambo subscribe cyangwa sabone ukandeho n'akazogera kazuga kandeho kugira ngo wemeze ko iteka ryose uzahorana natwe ko ndetse uzahora uri mu bantu babona ibiganiro tudakwema kutegwa no kukugezaho kandi uzaba ushimangiye itafari ryawe ushyize mu gufatanya natwe mu kubaka u Rwanda twifuza. Nimukomeze mugire igicamunsi cyiza kandi mukomeze muhahe muronke natwe turabakunda cyane.